Nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muherere hose mwese mwo gukurikira gahunda za Sports and Art TV tubagezeho byinshi bitandukanye ndetse turi no gutegura ibintu byinshi bitandukanye ko turashaka kwagura Sports and Arts TV birumvikana ni Sports and Arts ni ibintu byumvikana mu minsi iri imbere mu mpera z'umwaka cyangwa se mu ntangiriro zawo muhishiwe byinshi cyane ndetse mwishiwe n'indi mikorere itandukanye ndetse na byinshi zaba bigezweho tuzaba ubu ngubu turi gukora project turi gushyiraho umurongo ngenerwaho w'ibintu tugomba kubagezaho kugira ngo mujye munyurwa abenshi mutanyurwa muvuga ngo tugenda dutangaza amakuru y'ibihuha noneho turashaka kuzana uburyo bwo buri muntu wese azajya yemera k'ibyo tuvuga ari ukuri ndetse natwe tukabahereza natwe bya bintu noneho tuvuga tuti ni source dufite ni ijana ku ijana ibintu biri ni ibintu biri ryo ni ibintu biri byo gatano kuri gatano birumvikana rero Sports and Art TV abakunzi bayo mwishyuye byinshi namwe mutarakora subscribe mukomeze musukore subscribe kuko mwishyuye byinshi ndetse agaseke karacyapfundikiye aka kanya rero twebwe ikintu kituzanye nk'ibisanzwe ni equipe ya APR Football Club niyo yatuzinduye muranyihanganira ku munsi w'ejo hari abayemo akantu k'akabazo gato cyane byatumye ntaza kwibanira namwe kugira ngo bahereze byinshi bitandukanye ndetse na updates zitandukanye aka kanya rero twebwe tugiye kuba turebera hamwe ibijyanye na transfer ziri muri ekipe ya APR Football Club ndetse n'amakuru mashya by'umwihariko kuri gahunda ekipe ya APR Football Club ifite muri iyi minsi ndetse n'ibijyanye na mapinduzi cup abatoza bazaza ryari ese ekipe kugeza kuri uno munota kigiye gusubukura imyitozo izaba ikorana nande imyitozo ese koko bite bya Elia Kategeya muri ekipe ya APR Football Club turaza gukotinga ibyo ni ibintu bihari ndetse n'ihame ndetse tuze no kurebera hamwe byinshi bitandukanye mu biganiro byacu bigenda biza turagenda tubereza byinshi bitandukanye by'umwihariko ku bijyanye na transfer zo muri ekipe ya APR Football Club muri Rusange aka kanya rero nk'uko nabikubwiye nge ntagonza gutinda mu magambo ndagusaba ikintu kimwe cyonyine no gukora subscribe ugakora share ndetse ugatanga n'ibitekerezo byawe aho waba uhereye hose turagenda twakira igitekerezo cyawe uko kimeze uko ariko kose ubwo rero ninakombayereza ikaze mu kiganiro cya none twebwe tuweza twinjira muri ekipe ya APR Football Club gahunda ipanze ite nk'uko mu biganiro biherukane nabibabwiye ekipe ya APR Football Club iratangira imyitozo kuri uyu wa kabiri byari biteganyijwe ko n'ubundi akaruko k'iminsi itanu bari bahawe kaza kurangira uyu munsi ubwo rero byikaba byari biteganyijwe ko n'imyitozo iri uyu munsi gusa ekipe irasubukura imyitozo kuri uyu wa kabiri amakuru mfite nuko ari bwo iribuze gusubukura imyitozo ndetse igasubukura imyitozo ikorana n'umutoza wa fitness bamwita Adele Zarane uyu munyatunisi akaba ari we nyine utaragiye mu biruhuko na cyane ko umuryango we umugore we n'abana yabazanye hano mu Rwanda ariho bose baba ubwo rero ekipe irasubukura imyitozo ndetse n'abakinnyi bose ba ekipe APR Football Club uretse nk'uko nagikomeje kugenda mbikubwira uretse nsengiyumva iri shadi wagize ikibazo cy'imvune wenyine niwe mukinnyi udahari kugeza kuri uno munota muri squad ya ekipe ya APR Football Club ubwo abandi bakinnyi batandukanye bari bamaze iminsi badakina ubwo haracyari niwe mugabo kuri dufite utubazo tw'imvune ndetse na points barya bagize ibibazo by'imvune by'amarigama ubwo bakaba bagitegeje kureba ibisubizo by'abadokteri niba koko basubira mu kibuga ariko abandi bakinnyi barimo n'ibizira madandrama akaza n'abandi bakinnyi batandukanye bari afite utubazo dutandukanye tudakomeye cyane na cyane ko n'ibizira madandrama yaramaze kuba atangira imyitozo agaruka muri ekipe na bagenzi be ubwo rero baratangira imyitozo kuri uyu wa kabiri bakora imyitozo yoroheje ni mu gihe kandi umutoza mukuru Thierry Christian Froger we amaze iminsi itanu mu karuko ndetse akaba azanagaruka ku itariki 26 birumvikana ni nyuma ya Noheri birumvikana abazungu bakomeye ku muco nabo ariko ntabwo yakirengagiza akazi akaba rero yarabisabye akaba azagarukana n'umwungiriza we kuda Karimu umwe nawe bajyanye mu biruhuko mu gihugu cy'Ubufaransa bakaba bazagaruka rero kuri 26 bagahita bafata ikirere berekeza Zanzibar ku itariki 27 aho bagomba kujya gukina irushanwa rya mapinduzi cup birumvikana akaba ari irushanwa APR Football Club yiteguye neza ndetse bagomba gutangira imyitozo kugira ngo
bazagende bari fiti ijana ku ijana niko banitegura faze retoro nta bibazo bimwe na bimwe birimo y'imapinduzi cap rero muri equipe ya Perfubo Club nkuko amakuru agenda ajya hanze ndetse nkuko tubikesha Radio Rwanda nkuko bisanzwe twagitwegwe ahantu twakuye inkuru turahakotinga ntago nge naza nkubwire ngo ikintu ni iki ngiki iyo harahantu nakuye inkuru ndavuga niba ari Radio Rwanda ndayivuga niba ari Radio 10 ndayivuga niba ari hehe hose nkubwira ko ariho namaze kubankura inkuru runaka amakuru rero ahari avuga ko equipe ya Apple Football Club n'ubundi yarebye mu bakinnyi bose bari hano mu Rwanda ireba ko umukinnyi yakongeramo muri uku kwezi kwa mbere ari umukinnyi ukiri muto cyane w'imyaka 20 ukomoka mu karere ka Nyagatare akaba ari umukinnyi waciye mu makipe atandukanye by'umwihariko nka Polo Line yo mu gihugu cy'Ubugande bizakurangira uyu muhungu yigarukiye mu Rwanda apira mu Rokita imujyana muri Academy kabo ariyo y'Intare cyangwa se mu ikipe yabo ntoya ya Intare uyu musore yitwara neza bitewe n'igihe nuko apira abonaga ko atari wa muntu neza urera ngo ibe yamushyira mu ikipe nkuru aguma mu ntare nibwo ikipe ya Mevesi yaje kumubenguka uwo nta wundi bamwita Elia Kategeya uyu musore rero w'imyaka 20 akaba amaze kugenda yitwara neza cyane muri ikipe ya Mevesi aho mu mikino imunana ameze gukina amaze gutsinda ibitego bitatu agatanga na assist eshatu ndetse agakora na performance nziza cyane mu kibuga igihe cyose abaga ahagaze mu kibuga n'ubundi birumvikana akaba rero ari umukinnyi ufite qualities zo gukina mu myanya itandukanye cyane cyane zone d'attack birumvikana nka nimero 10 by'umwihariko agakina nka nimero 7 ndetse nka nimero 11 ariko APR amakuru hari akabavuga ko yazanye uno musore Elia Kategeya nk'umukinnyi igomba gukina nka nimero 10 na cyane ko bigaragara ko witwa Sharaf Eldin Shebobo bashobora gutandukana cyangwa se bitewe n'umwanya atabura ndetse n'uburyo utubazo tugenda bagenda bajyana n'abatoza dutuma APR iba ibura umuntu uza gukina nka nimero 10 rero ikaba itekereza Elia Kategeya kumwe mu bakinnyi bagomba kuza rwose bagafasha ekipe ya APR Football Club hariya ku ruhande rw'imbere ibintu bikorosho genda bigera neza ndetse bakare uburyo basupplying imipira myinshi kwitwa Sharafu Eladen Shibubu ar Abdulrahman uyu munya Sudan rero komeje kugenda bura iminota yo gukina akenshi ugasanga ngo biri guturuka ku mubana afitanye n'umutoza wungirije Kudakarim bitewe n'uburyo Kudakarim ngo yiyumva ndetse akanabwira abakinnyi nabi Shibubu umwe mu bakinnyi bakuru bari muri equipe ya Apple Football Club imyaka 29 niwe uwa open akabwiza ukuri uwitwa Kudakarim rero ibyo ngibyo Kudakarim ngo ntago abikunda nta nubwo aba bikozwe niyo mpamvu Shibubu aba atari gukina rero uyu nguyu Elia Kategeya ngira ngo murimo umuntu amubona niwe twakoresheje ku ifoto yambaye niwe wambaye iyo yambaye imyenda ya mukura niwe muri kubona rwose wambaye imyenda ya mukura sano uri guserebura ubwo muri kubona ni ifoto iri kumwe n'ari n'umutoza twa niyo twakoresheje uyu nguru rero Elia Kategeya akaba agomba kujyana na ekipe ya Apple Football Club muri Mapinduzi Cup nkuko amakuru agenda ajya hanze bikavuga ko rero bagomba kujyana muri Mapinduzi Cup bakanamukoresherezamo test bakareba kuko niba ari wa mukinnyi uzagira ikintu ahereza ekipe ya Apple Football Club ngo ntago arasinya ariko ashobora gusinya ejo bundi ubwo rero uyu nguru Elia Kategeya nawe n'umwe mu bakinnyi bo guhanga amaso tukareba kuko niba APR iza kugira isending ndetse ikaba yanabasinyisha yamusinyisha kugira ngo aze afashe kuri ya rinye y'imbere agafitanye na Shibubu birumvikana ubwo rero ni APR n'ubundi izagende ikaba zakira umukino wa mbere ku tariki 28 tukaba dukereje kureba este ninde ekipe ya Apple Football Club izakina nawe ku mukino wa mbere na cyane ko tombora iteganyijwe mu minsi ya vuba cyane ari ukubanza tukareba izi za Simba zikabanza zikava muri no mikino nyafurika na cyane ko na Simba mu minsi irimbere nibwo ifite umukino wa Wydad Casablanca za Young African zifite umukino na Medeama ubwo ni ukubanza zikabanza zikabivana mu nzira ubone tukareba tombora uko izagenda tukareba ese ninde uzakina na ekipe ya Apple Football Club ku munsi wa mbere wa Mapinduzi Cup izatangira kuri 28 karangiza ku itariki 16 z'ukwezi kwa ambere umwaka utaha wa 2024 uyu nguye rero akaba ari Elia Kategeya n'ibindi bivugwa vugoga nonaha nkaba nkudirakiye gukurikira ikindi kiganiro tukagumana nange kugunda gutegereje mfite ibintu byinshi byo kuganiraho ndacyafite Mari Pangu na Peter Gubrevore ntambara ya Lyon Sport kuri aba bakinnyi na equipe ya APR ndacyafite ibya Richard Kirongozi ndacyafite ibya Uburutayizamu mucyo munyazimba bage byose biracyaha
ndahari bwo rero cyo musabwa mwebwe no kuba muri kumwe nange ibintu kwisho kugenda bigenda neza cyane the great mukama cyangwa se the great mukama cyangwa se Janvier mukama byose ni amazina yanjye urebe link kuri YouTube hariho link ya Instagram yanjye wajya ugakora follow byose ibintu bikarusho kugenda bigenda neza gatano kuri gatano ngoze mugire ibe byiza tuze gura amande makuru ya shatani mu kanya gato ubundi twareba ramwe byinshi bitandukanye by'umwihariko transfer zikomeje kugenda zivugwa muri equipe ya APR Football Club.